ariko noneho narigenje kuko kabanyegeye neza neza runo rugo nzarubamo jyenyine nzarushobora ubwo n'umwana noneho atangiye kwigendera noneho kanjye kambaye ari wese ajyaga anyiyurira n'ahangaha ambona noneho habaye umugezemu ndabigenza gute ubwo yisangiye nyirakuru reka kanjye kaje kumbaho kamaro namweyo hano hantu nshisheho nakundi ariko ibi ndaje ndabivamo ndaze shaka umuntu umfasha ntabwo ibintu nabibamo ngo nzabishobore ubwo ngeze noneho no kuzajya nikuburira urumva bitagoye biragoye rwose naranze umukino uriya mwana none kuva yarisangiye nyirakuru ashaka umuntu uza afashe nimba ataruzaza aje kunyica nabi ariko ibintu rwose ni ukubivamo nkashaka umugore yewe ndaje mbitegure ndabona mbishyize ku murongo byose bishyize ku murongo muri iyi minsi kurya biraba birangiye byose kandi ariyo gushaka umugore wo kwibuka sinabishobora bose ntabwo menya gushakira icyo kurya dore ko dushoboye no guteka nkikuburira nkigira gute nkazabishobora oya ibintu ni ukubitekerezaho ariko oya byarangiye ubu gahunda ndashaka umugore nta kundi ndashaka ukuntu mbona tuntu he tuzamutunga ibindi azimenya nagera ahangaha ibyanjye nibyo gutekereza ibyanjye ni agahumamunwa uko byagenda kose nkeneye umugore nose ubwoko ni urugo narubamo gutya nazabaho ne siko nazagwa no mu nzu ntihagire umenya ko naguye nkeneye umuntu wasindagiza narwara akamenya ko narwaye nagira ikibazo akamenya ko yakigize se kuko nimba mu nzu nta mazi arimo nkaba ntafite uwankugurira ntafite uwateka nibura uko narya bino bintu biragoye nyamara godiriva nabonaga nkunda cyane ariko ngirira umwana ariko aho bigeze ndabona nkwiriye kumugarukira ko aho ngeze ndabona bigoye se mama azanyemera ariko azanyemera ko n'undi yarankundaga ibi ni byo gufatirwa umwanzuro ahubwo bitarenze ejo rwose ndatangira musure numva icyo atekereza ariko nzi neza ko nawe adatekereza ikintu ariko ko byagenda kose no gushakisha ndabona bikomeje gutya nazagwa mu nzu ntihagire n'ubimenya
gahunda ni gahunda, gahunda niyo ngoma no gushaka umugore. Ya sha kurumva se nta n'ikintu cyo kurya ashaka ntacyo, na wa mwana watumaga ndya nawe yibereye kwa nyirakuru. Nyirakuru se ko avuze ko atazanamusubiza vuba, gukeka ntiyakura. Nta kintu cyo kurya ashaka, yakora kandi yawe gacupa kanjye nashyize hariya, ariko mpfa kwiyahuza mba ariko nywa niko ndibwiririrwe. Wenda niyo nyweye agacupa nibura kumva ntuje mu mutwe. Ya ayibundi reka ntabwo byabaho, sinazatungwa n'inzoga. Nk'ubu ngubu ndebere birangiye ntari no kubona ukuntu najya gukora ikiraka nari niboneye se kiriya gipimo koko, ariko nzajya kugisasira, nzajya kugitangira ejo numva afite akabaraga. Ejo nzajya kugisasira, wenda ashobora no guhita mbona amafaranga yo kuza atangiza urugo ndi bushyashya. Ese uyu mugore yaza nta gitenge, nta mwenda, ntaki. Yari ayo mahirwe, buriya niyo mahirwe nagize, uriya muntu wampaye kiriya kiraka nawe yarankoreye. Gacupa ni akagabo pe, ndumva ngaruye ubuyanja, ejo ndazindukira muri kiriya gipimo, njya kugisasira, nzabona amafaranga nzaguramo imyenda, nzambika umugore ndetse n'ibyo kurya, kandi ndazinduka. Kano gacupa nako kari karyoshye nubwo gashizemo. Gahunda niyo ngiyo, ni ukuzinduka.